cyamaze we wumeze kwigira ikintazi yese nagutuka kabisa naba mbaye nka ibyo ukora benze gutukana wakinyabyaha cyangwa nibyo bya bwenge kagenda ubutagaruka gapfutse umusatsi wa mbwakazi zironi yo amere imbwakazi niyo kabyaye mbifite imirezo ibiri nkamwe ugahambirwa mako n'amaguru gatabwa mu ruzi niyo nagerageza kumutuka yansinda undebere mana irarimba bega ishano ry'umugore wambuyobozi we rero nawe ndakwiyane kirisito mama shami papa benyame yagusomeje kuri bya bimo gibye oya nge nuko mama na mwese mushaka kumfatirana niba ari uko ari nge mugore mwe bitabira inama hey abandi babari he mu burayi nikekana ko abagore mudashobotse wowe ushobotse sumaze amazi ngahi wawe kunazira ku mwana wanje naho rero naho rero nyine uwo mwana wahubwa zakuzira umva papa benjame karame mwebuze geza ibyo birahagije ugize imana nari ngiye kugushishura abura gushishura umugabo watwitse urwana rwawe inda rekana nakubwiza ukuri nubwo nayo yatewe uwari wese wamutera inda nabyemera fa kuba atari wowe nge ntera inda zivamo abana bafite discipline we nkaba benjamin agurisha mugo urase ko namwemera ko bahamungiretseho wavuze se kabwa intanga zawe zavumwe ako muranyumvira badi muyobozi ndasabira shamira gushaka handabo aho ari se hamutwaye iki ariko papa kre nawe umugomere igeza ngo harabaye iki abaye iki se nyina yari cyabuze umwana iyo yarya ikindi abushaka niki apo wari se kintu cy'ikigabo gishyira indi imbere cyakugiriye nama ahubwo wowe ushaka kugumura abandi ba mumbwirire babe nk'ibandi rya Benjamin ntabyo uzabona hako kuba ngiri impu umwana ngamusabira urebe bwiza nuko umugumura papa ruko umusabira urebe bwiza nkandi se woze urebe bwiza icyari cyo ndakizi nyine wowe areze neza niyo gufungishije Ako mwese ko mwanyihaye ubundi muziko umugabo udafunzwe wari umugabo shwida uri ko twashya rero nabyo ubonye boshyikise